Ngiye gukuramo uyu mwana murambike hano ugende ufunga si ufunga. Ku rusengero Deliverance Church ruherereye mu murenge wa Kicukiro, umusore yagiye gusezerana imbere y'Imana ndetse n'undi mukobwa, nyamara nyuma haza kuza umukobwa bivugwa yuko ngo yamuteye inda. Umukobwa ngo bakundanye igihe kingana n'umwaka n'igice ndetse amubyarira umwana ubu ngubu ufite ukwezi kumwe. Uyu mukobwa rero yayabambye ahagarara ku muryango w'urusengero, nyamara bari bahari bamubuza kwinjira kugira ngo ubukwe budapfa. Uyu mukobwa akomeza avuga ati uyu mwana nimutamaze ngo tuganire tube twavuga uburyo agomba kubaho ndamubasigira. Babwire naje nitonze mudatuma ndakara. Uramutegereza umugabo wawe ahangaha, uramutegereza ahangaha, uramutegereza ahangaha. Hano ni ku rusengero, ibyo ni ukureba, ni ku rusengero nyine, ntabwo urenga mujyana n'uwanjye se urategereza soke mu rusengero. Hari ibyemeza ko umwana ari umuntu, ibyo byemeza ko umwana ari umuntu rero ubu saze twamenya ngo uyu mwana ni uwa runaka n'umugeni wacu. Waramwemera nimba rero wowe tumwemera, ntabwo uyu nguyu yateza akavuyo cyangwa igira iki. Reka kandi umubwire ngo najya kundega arambona. Ntabwo wakekura umwana, katumubwire, ntabwo wakekura umwana, navuze ngo atamwemera nasanga atari uwo, navuze ngo mumushyire. Ntamara kuja kureba umugabo wawe. Wewe kiyekura umwana, navuze ngo mumushyire, ariko ikiyekura umwana, wikiyekura umwana, mumushyire. Ndananiwe. Hanyuma niba mfasha kuki ashaka gusezerana n'ahari? Kuki ashaka gusezerana n'ahari? Yamaze gusezerana gakererwa, buriya ni umugore. Hanyuma nimufungure inzira ninjire mwa ruriya rusengero, nimufungure inzira ninjire mwa ruriya rusengero, nimufungure inzira ninjire mwa ruriya rusengero. Ese uratanga umwana ungana gutya? Namumushyire kuko njye nta bushobozi mfite bwo kumurera. Nakubwiye ngo gusubirayo nta kintu bintwaye. Aha ni mu rusengero. Ndabizi ko ari mu rusengero nyine, ndabizi ko ari mu rusengero. Uramutegereza inyuma yarwo. Koroshya. Umwana w'uruhinja nk'uyu haranira uburenganzira bwiwe. Njye nshaka ko tubyoroshya mbere yo gusezerana akanyemurira ikibazo cyawe. Mu kubaza impamvu basezeranye mu murenge ntiyatanga ikibazo cyiwe, yavuze ko ngo basezeraniye mu karere ka Rubavu atabizi. Njye bavuye hano bajya gusezeranira i Rubavu ntabizi, urumva? No muri iryo sezerano nta muryango wagiyeyo, hagiyeyo ise na nyina bonyine, ise na nyina n'uyu mugabo uhagaze hano. Mu by'ukuri yabimenye byarangiye. Uyu mubyeyi Chantal ubwo yageraga ahabereye ubukwe yabashije guhabwa amafaranga agera mu 50,000 by'amanyarwanda, ndetse uyu musaza sekuru w'uyu mwana akomeza avuga yuko ngo yahawe amafaranga yandi mbere, ndetse n'ibyo yari yasabye byose arabyemererwa kugira ngo ubukwe bwa Emmanuel bukunde butahe. Duha ubujyanama bw'icyo tugomba kumukorera, twaha ubujyanama bwo kumwishyurira inzu tukanamutunga, ibyo twarabimukoreye, tuyimushyira no kuri mafaranga akajya kuri simukadi yiwe. Njye uko ntekereza rero, niba yumva atanyuzwe n'ibyo tumukorera, nareke tumufashe, tumwandikire, shake abanyamuryango batatu, tumwandikire urupapuro rumwemerera ko ikibazo cye tugikurikirana tukagikemura ku buryo bujyanye n'ibyifuzo bye. Abari ahangaha bumvaga yuko uyu mugabo nyine ngo yasohoka yari ari gusezeranira, ubundi akumva ikibazo kiri ahangaha, ari nako banyuzamo bagahamagara pasiteri kugira ngo aze yumve imvururu ziri kubera hanze y'urusengero rwiwe. Bamuhaye 50,000 kuko aribwo bari bamufata, kuko umubyeyi aribwo yaraje aje kubafatirana ku munsi w'ubukwe. Ubwo se niba bamufatiranye kuri uyu munsi, nibirangira bizajya bigenda bite? Ni ukubanza agafasha uriya mwana mbere ya byose, akamuha ikintu yifuza, akabona ubukora ubukwe. Umugabo we ntamukeneye, ahubwo arashaka yuko arashaka ubufasha, nta kindi. Kandi umwana nawe agomba kugira ikintu abona nk'umwana, urumva? Kandi bamutaye mu rugo, bagiye mu bukode ngo muhe ikintu, kandi nta kintu na kimwe amuha. Ezo yaje gukora ubukwe rwihishwa hano kuko atabanje kuganira n'uyu nguyu afite uyu mwana ungana gutya. Gukemura ikibazo cy'uyu mwana, ubundi pasiteri uri kumusezeranya. Pasiteri. Twifuje kumenya icyo umuyobozi w'umurenge wa Kicukiro abivugaho, ariko dusanga umuyobozi w'umurenge wa Kicukiro ararwaye ntitwabasha kumuvugisha. Ndetse kandi ubwo twavaga aha ngaha, ubukwe bw'uyu musore nyine bwari buteganyijweho gusaba no gukwa ndetse no gushyingirwa imbere y'Imana cyangwa se gusezerana imbere y'Imana biri bubere muri runo rusengero, ndetse no kwiyakira byose bikabera muri runo rusengero. Gusa amakuru dufite ya nyayo ni uko uyu musore ngo gusezerana bitakunze imbere y'Imana kubera ngo atigeze yihana. Eagle Boys Nation. Ubuzima bubabaje umubiri utonekara, urwaye unegekaye bavuga kutanakira, bivuje henshi kure cyane bagupfunyikira, amahera arahera indwara irushaho gukara. Humura ihorere hora ishangi turahari, ku buvuzi gakondo buvuguruye bukiza, tuvurisha ibimera ibi bimera mu butaka, ubuzima bukaza imbaraga zikagaruka, ugakira ugataha ukagenda uvuga uti kweri, Ishangi Company Limited mu kazi kose. Ugakira ugataha ukagenda uvuga uti kweri, Ishangi Company Limited mu kazi kose. Ntaho najya ntabwo nakira mbasize. Ishangi Company Limited mutanga ubuvuzi bwuzuye, ubuvuzi gakondo buvuguruye naremeye. Ishangi Company Limited mutanga ubuvuzi bwuzuye. Ntaho najya ntabwo nakira mbasize. Ishangi Company Limited mutanga ubuvuzi bwuzuye, ubuvuzi gakondo buvuguruye naremeye. Ishangi Company Limited mutanga ubuvuzi bwuzuye. Byari bigoye ubishangi yarabikemuye, yagabye amashami witugezeho ubu buvuzi. Ikaze mwese tuyisange iduha ubuzima ku giciro cyiza, buri wese aravurwa agataha. Imiti yacu yujuje ubuziranenge, abaganga bacu bazobereye mu buvuzi. Ntaho najya ntabwo nakira mbasize. Ishangi Company Limited mutanga ubuvuzi bwuzuye, ubuvuzi gakondo buvuguruye naremeye. Ishangi Company Limited mutanga ubuvuzi bwuzuye. Ntaho najya ntabwo nakira mbasize. Ishangi Company Limited mutanga ubuvuzi bwuzuye, ubuvuzi gakondo buvuguruye naremeye. Ishangi Company Limited mutanga ubuvuzi bwuzuye. Kubona usuherewe ibyawe bitameze neza, kumbona uhondobera nta kabara gukigira, kumbona hota izuba babaye bakonja riva, urahisha kurwaye dore urakorana indwara. Haguma ubuzima burya ibintu nibishakwa, ikaze ku Gicumbi mu Ruhango i Nyamagana, basoroma basekura basuzuma bavura, ubuzima bugaruka ibimera bigakora. Ishangi Company Limited mu kazi bahiga, basoroma basekura basuzuma bavura, ubuzima bugaruka ibimera bigakora. Ishangi Company Limited mu kazi bahiga. Ntaho najya ntabwo nakira mbasize. Ishangi Company Limited mutanga ubuvuzi bwuzuye, ubuvuzi gakondo buvuguruye naremeye. Ishangi Company Limited mutanga ubuvuzi bwuzuye. Ntaho najya ntabwo nakira mbasize. Ishangi Company Limited mutanga ubuvuzi bwuzuye, ubuvuzi gakondo buvuguruye naremeye. Ishangi Company Limited mutanga ubuvuzi bwuzuye.